azavuga ko namutabaye kugira ngo yenda azangire umuntu ukomeye ariko ubwo bwo bibajije reka ndakubwira uko byagenze ni hari aho yavugaga antwari nkana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda ngira ngo mu kwezi kwa cumi hari no no byari muri mirongo icyenda na rimwe remember mirongo icyenda mu kwezi kwa cumi na kabiri byari mu kwezi kwa cumi na kabiri mirongo icyenda mu kwezi kwa cumi na kabiri ubwo rero twari ahantu hitwa nkana noneho ingabo twari dufite icyo gihe zari aho ngaho bamwe bari bagiye kwataka kuri komini muvumba ngira ngo murahazi abandi bazamuka ku misozi yitwa kwa kabongoya noneho aho urahanyura ukagenda ujya kuri komini ya bwisiki twarahageze ntabwo twahamaze igihe kirekire iminsi mike abasirikare baraharwanira noneho haza gukomereka umuofisiye yaje gupfa ke turimo kujya gufata i Kigali witwaga Ngumba y'Ingwe noneho njyewe baza kumbwira ko Ngumba y'Ingwe yakomerekeye Kabongoya nuko rero tuza kujyayo kujya kumukurayo tumuvanyeyo tujya ahantu hitwa Mukagana ni ahantu muri Uganda ubundi ariho twajyanaga inkomere mpageze nsanga abasirikare abari baragiye muvumba banavuyeyo ubwo hasanga nyine officers bari bahari noneho mbasanze aho ngaho sakumenya ko Kagame we ntabwo yari ahari uko nawe wakabarebe ndababwira se uyu ko adahari bite kandi asigaye epfiriye sinari urumva byagenda gute urumva Rwigema yari yarapfuye Bayingana yarapfuye Bunyenyezi yarapfuye ariko n'umutima wanjye muri icyo gihe numvaga ari responsibility yanjye kumva ko umukomuredi kuko yari umukomuredi nawe twari tuziranye cyane ga buriya urebe ko bibingiriro nawe twari tuziranye njye nafashe risk ndagenda njya kubashaka kuko bo ntibari bazi aho abandi basirikare bari ibyo kabari bakubwira ntibari bazi n'abandi ko barangije ku withdrawing ari bo basigayeyo kuko bonyine ubwo rero turimo kumanuka tujya muri izo ntoki kuko baratubonye nkigerayo baza kuturashisha yari mashini gane ibyo avuga ngo ni motari abeshya ni mashini gane barasaga aho ngaho twari turi ntabwo byari n'ibintu bikomeye cyane kuko twari mu rutoki hejuru kandi abaturasaga bari hasi mu gasentere ka Nkana ntabwo bajya kutugeraho duhindura pozishoni ho gatoya dutereza ikigoroba kugira ngo twe gusohoka mu rutoki batubona turasohoka kuko turagenda tujya Kanyantanga hasi mu kibaya aho rero twasanze Dodo tuhasanga Bagire tuhasanga Ngoga tuhasanga na Cyiza hanyuma muri iryo joro nibwo Bagire yambwiye ati ariko ahangaha ejo aduhi ashobora kudutera tubyaba byiza ko uyu mugabo wamuvana twamuvana hano namugana nta ngorane reka twamugure nagiye n'undi muntu yarapfuye nawe witwa Donna n'undi muhungu wabaga kwa Kagame witwa Mitima nuko twagiye twari bane gusa yari Donna yari jyewe yari Mitima yari Kagame tujya kumwisha ku muntu wa kansara ya mugabo ariko yari kansara wahanye kwa Kabanyoni niho twamujyanye
tekerezayo tumusigayo na mitima njye na dona tugaruka kanyantanga izo moto yo mota yo kabare bavuga koko uwo mwana mota yaramwishe gakuru mota yaramwishe mu gitondo nyine baje kudutera turaneshwa muri uko guhunga koko mota uwo mwana iza kumukubita ariko Kagame yari yagiye nijoro saa cyenda za nijoro ntabwo yari ahari ibyo si byo kabare bavuga nawe ubwe ntiyari aza ahari n'umunsi wakurikiyeho ajya no kugenda ntiyamenye n'uko yanagiye kuko Odona niwe agiye kuzana imodoka iramujyana ntabyo yari anaha ntabyo azi none hasigaye akajya arakirwa abeshya njyewe rero kuvuga uti ibyo kuki babikoraga nabikorera umuntu wese n'ubu kandi n'uyu munsi numvise ko afite ikibazo mfite ubushobozi nakimufasha ntabwo nabireka kubera yuko hariho n'ibibazo byose njyewe n'uyu munsi nabikora impamvu nabikora ni iyi impamvu twari hariya twaragiye ku rugamba buri muntu wese agomba gufasha mugenzi we twari tuzi ko tuzarangiza twese tukabana muri kiriya gihugu ibi rero byo kwirwa abamwe twarabaye ibicibwa abandi barabaye ba rembo njyewe ntacyo bimbwiye kuko ntacyo bingabanyaho nta n'icyo byanyongeraho abamwe bagiye kunyita igitangaza kuko ibitangaza ni abatakiriho twebwe abariho nibura twashoboye kubona n'iyo ntsinzi iyo bishimira ariko njyewe ubu ntakibara nk'intsinzi ntabwo nkibara nk'intsinzi nibura bashoboye kubona ko bageze mu Rwanda abarimo kurwishimamo ubwo nabwo niko Imana yabishatse ariko njyewe ntabwo njya ndikuretinga ko nibyo nabikoze kandi ko abari bazi ko byanabaye n'ubu ngubu wavugira nawe arabizi ko ibyo bintu byabaye noneho rero se rirambwira ati kuki wowe wabikoze noya nabikora n'uyu munsi nabikora kuko nta regureti njyewe mbifitemo na gato kuko uretse se nawe none se ntihariho n'abantu yenda bari muri exfara twajyaga dufata barakomeretse kandi ba bunyenyezi na ba rwigema barapfuye tukabana nabo ibyo nabyo byarabaye nabyo ni ukuri sipuyizimu ntabwo ari ikintu dupanga ariko mwibuke neza na exfara nayo bafashe abasirikare bacu babajyana i Kigali barabafunga baza no kubaduha bagera kuri 40 ibi rero nk'umuntu w'umusirikare nta kundi kuntu wabikora ntabwo ibyo bavuga ati twagize gutya tugira gutya ba exfara nabo bafite ibyo bakoze kuko nabo hari abacu bafashe kandi barabadusubije natwaraba twafashe nabo twarabasubije nyamara iyo abantu bose bakaba bavuga bati niba ibi ngibi iyo ari byo byaza kuba byakozwe cyane kurusha ibindi aho gushaka kumva ko wajya kujya kuririmba no kumva ko ugomba kujya kuba ibyo n'abandi ku mubyimba ibyo ntabwo ari byo twaba byaduhagurukije nta nubwo ari nabwo buryo buri professional kuko wakora uri professional kuko